akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose bube muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose nivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Twishimiye kubana namwe. Nitwa Nzungu Gadi, nkorera mu ishami ry'ivugurura n'ubugorozi ry'ivugabutumwa. Akaba rero tugiye kuganirira hamwe gusa akamaro k'amazi mu mubiri imbere n'inyuma ku mubiri. Kadusenge. Data wa twese, turagushimye. Waraturemye, uraduteganyiriza, utabumbabumba mu buryo bukomeye kandi bw'ubuhanga imikorere y'umubiri wacu yatangaje uyihuza n'ibyo waremye ngo bitubesheho. Turagusabye ngo duhe kumva no gusobanukirwa ibyo ubudushakira kandi byiza. Amahitamo yacu yose aherereye mu ruhande rwawe kugira ngo tuzabe abantu baguheshe icyubahiro kandi batakubabaza. Tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Katwishimire ko tugiye kuganira hamwe imirongo ibiri ya Bibiliya aho mu Bakorinto ba mbere 10:31 namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Ubu rero turavura ku kunywa. Uku kunywa kuraza kugira amashami abiri: kunywa amazi n'akaga gaduterwa no kunywa ibitemewe. Ibyo tuganiraho gusa byongera ubwabyo. Namwe iyo munywa. Ubu nicyo turi buvugeho. Mu Baroma 12:21 ho haranditse ngo umwanzi wawe nasonze umuhe ibyo kurya kandi nagira inyota umuhe icyanywa. Maze muri Yesaya 3:2 hatubwira ngo maze umupfapfa n'ufite inyota akamukamiriza amazi. Bigaragara neza ko amazi yagenewe kumara inyota. Bitewe rero n'uko amazi ari ikinyobwa kandi cyiza, mu gitabo cyitwa Ukiza kwavuye mu ijuru haranditse hagira hati tu etre viva a besoin d'eau. Buri kiremwa cyose gihumeka cyagenewe kikeneye amazi. Yaba inyamaswa ya zigenza amaguru ane, yaba izikururuka, yaba ibiguruka mu kirere, yaba umuntu, yaba ibyatsi, yaba ibiti, buri kintu cyose gikeneye amazi. L'homme peut vivre jusqu'à 6 semaines sans nourriture, mais seulement quelques jours sans eau. Umuntu yamara ibyumweru 6 ari hamwe atarya akabaho, ariko ni iminsi mike gusa yarangiza atanywa amazi. Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Umuntu nagira inyota ze ndamuha amazi. Ni Yohana 7:37. Ibi rero bikomeye kandi dushaka gukurikirana. Reka turebe icyayo mazi aba amaze mu mubiri. L'eau est indispensable pour une bonne circulation sanguine. Amazi ni meza mu mitemberere myiza y'amaraso. Bivuze neza ngo amaraso iyo adafite amazi ahagije atembera nabi, ariko iyo afite amazi ahagije amaraso atembera neza. Amaraso rero akeneye amazi kugira ngo atembere ku rugero rwiza, agere aho yagenewe, agende ashyushye ku rugero, agende yihute ku rugero rwiza, kandi agende yoroshye. Ibyo byose bikeneye kwa amazi abaho. Composé de 90% d'eau, amaraso burya akeneye afite agizwe na 90% by'amazi. Le sang nourrit en oxygène et en éléments nutritifs toutes les cellules du corps. Iyi kubwayo mazi amaraso agaburira yakira umwuka duhumeka kandi akagira n'intungamubiri bikabeshaho ingirangingo zose z'umubiri, maze bigafasha ibikurikira: le rein, le poumon et la peau, les déchets à éliminer. Ati burya amazi ntagarukiraho gusa, agera mu mpyiko
akagera mu gihaha akagera mu ruhu imyanda igasohoka neza ubwo imyanda igasohokera mu ruhu igasohokera mu gihaha aho turubuze kureba uko asohoka la transporte aux globules rouges les globules bruns qui s'attaquent aux microbes et aux germes amazi aja atuma n'abasirikari b'umubiri bashobora guhangana na mikrobe ndetse n'izindi mbuto z'indwara aya mazi rero irregularise la température corporelle amazi atuma ubushyuhe bw'umuntu buba ku rugero rwiza asohoka ati rere excrète 5 verres et demi d'eau par litre impyiko ziya zisohora amazi mu muntu angana n'ibirahure bitanu n'igice mu nkari ubwo bivuze ngo iyo tunyoye amazi tuba dufite ka robine koroshye imana yashyize mu muntu kwitwa impyiko dore ko burya ari ebyiri zikagira imiyoboro ijyana mu ruhago maze amazi atagikora akazi cyangwa azanye imyanda agasohokana aho ngaho uko ni kwiyo imana yapanze ni ibirahure bitanu n'igice le poumon igihana cyo ampere de 2 verres par respiration mu guhumeka umuntu ashobora umwanya wo guhumeka ushobora gutwara ibirahure bibiri ku munsi saho gusa lapo uruhu narwo ampere de verre par transpiration ibyuya bituma hasohoka ibirahure bibiri ese me gastrointestinal ampere et demi verre d'arseur naho mu rwungano rw'igifu namara umuntu azimiza igice cy'ikirahuri mu gihe cyose gituma ubwo bivuze ngo kugira ngo umwanda usohoke mukuru umwanda mutoya ni ujyana amazi menshi umwanda mukuru ni ujyana amazi make chaque jour le corps est alimenté à nos par la prise de nourriture kandi uretse no kunywa amazi gusa umubiri w'umuntu ubona ugaburirwa amazi binyuriye mu byo kurya iyo mpamvu ni ryari se umuntu yaba akeneye amazi menshi une forte fièvre iyo umuntu afite indwara y'umuriro un travail physique intense iyo wakoze imirimo inaniza miko ikomeye et toute activité qui fait transpirer n'undi murimo wose usaba kuzana gusohora ibyuya byinshi ibyo byatuma umuntu akenera amazi menshi des maladies telles que le rhume hari ikindi cyatuma umuntu akenera amazi ni ibicurane qui augmente la production de sécrétion au niveau respiratoire kuko amazi abasohoka yibimyira yarangiza asohoka mu bihaha bituna yabara amazi bigatuma umuntu azimiza bigatuma akenera amazi noneho kubw'ibyo niyo mpamvu la soif n'indique pas le besoin lié à un autre organisme hépatique en fait et n'indique que les deux tiers inyota kuyumva ntabwo ari ikimenyetso cy'uko ingingo zifite inyota gusa ahubwo haba harimo n'ikindi niyo mpamvu amazi tugomba kuyitaho kikindi gikomeye cyane kikinyobwa kikindi cyose gifite akamaro niyo mpamvu l'eau soulage la fatigue mentale et physique amazi mujye muyanywa ajya ruhura umunaniro mu mpagarike no mu ntekerezo amazi mujye muyanywa le cerveau est constitué d'environ 85% d'eau ubwonko bw'umuntu bugizwe n'amazi kuri 85% bivuze ngo ibiribwa bifashe 15% ne donc pas sur prenaque l'absorption d'un verre d'eau à intervalle de 10 minutes pendant une période d'inert surage bien des maux de tête tutangare ko kuyunywa ikirahure cy'amazi hashize iminota 10 yarangiza ukabikora isaha ubwo bivuze ukanywa ibirahure bitandatu ubwo wakwivura indwara y'umutwe aha ntabwo batinda na gato kwari kubereka ko amazi ari meza impamvu amazi yose arakenewe umubiri wose ukeneye amazi mu guhumeka mu igogora mu kwituma mu misemburo ngengamubiri mu kugenga ubushyuhe mu koroha kw'imihore mu gukorana kw'amagufa mu gutuma imitsi ifata neza ndetse n'imihore igaburirwa n'imitsi n'amazi ndetse amazi mu mubiri arinda ibikomere agatuma bikira vuba ndasubiramo
amazi atuma duhumeka neza, amazi atuma igogora rigenda neza, amazi atuma umuntu hituma neza, amazi atuma ibyo bita hormone bikwirakwira neza mu mubiri, amazi atera ubushyuhe ku rugero, amazi atuma umuntu ahinagahinura, amazi atuma amagufa yacu akora neza, amazi atuma ndetse umubiri wacu wigaburira neza. Niyo mpamvu tuba tuyakeneye kandi buri munsi. Hari ikinyobwa abantu bakunda kuruta amazi, ni ukunywa inzoga. Kubera iki? Abantu benshi cyane banywa inzoga atari ukuzikunda cyane, ahubwo ari ngombwa ngo bamenye neza ibikwiriye gukorwa, kuko turiho mu gihe cyo kumenya neza icyo umuntu yakora. Icyo kintu bita alikoro cyangwa se igisindisha, tugomba kukimenya ku mpamvu zikurikira, kuko hatabayeho kurangara hakabaho gusobanukirwa neza, aho ngaho tunazi neza ngo buryo umubiri w'umuntu ni uwo gufatwa neza, ni uwo kwitabwaho neza ku mpamvu nyinshi. Twitaye kuri ibyo gusa, tukamenya ibyo gukora, tukamenya ibyo twareka, tukamenya ibyo twakurikiza, tukamenya ibyo twazirikana, tukamenya uko umubiri wacu ari ubutunzi bukomeye tugomba gufata neza, ni ngombwa ko tuzajya tugerageza gukora kandi tugakora ibisabwa, ndetse niyo kubikurikiza neza no kubigenderaho. Ndagira nti wenda mu gihe dukurikirana neza, haravuze ngo l'alcool, inzoga cyangwa igisindisha, l'alcoolisme est dévastateur, inzoga ni kirimbusi, ni rushenyi, cyangwa se byasiga amatongo aho zinyuze. Abagore baratana n'abagabo, ubukire burayoyoka, abana bahinduka ibihangange ku babyeyi, umuntu arazimiza, impanuka zirahaba. Niyo mpamvu irisemera maradiye l'amour sur son passage, inzoga zibiba urupfu ndetse n'indwara aho zinyuze hose. L'alcool empoisonne tous les tissus du corps, inzoga rero zikaba ziroga imigabane imihore yose y'umubiri, principalement le cerveau, les systèmes nerveux, le cœur, le foie, les systèmes gastro-intestinal et immunitaire. Inzoga tugomba kuzihunga, kuko iyo zigiye kuroga umubiri zihera ku bwonko kandi ariwe mutware, zigahera ku mitsi yumva kandi arizo ntumwa, zigahera ku mutima kandi ariyo pompe, zigahera ku mwijima kandi ariwo mubyeyi, zigahera ku rwungano rw'igogora kandi ari, navuga ngo nicyo kintu gikomeye cyane cyatuma ibyo turya bituyoboka, ndetse zikarimbura n'abasirikare b'umubiri. L'alcool affecte les globules rouges, ntabwo ari aho bigarukira gusa, ahubwo ndagira ngo zihereye ku bwonko, zikurikizaho imitsi yumva, zikurikizaho umutima, zikurikizaho umwijima, zikurikizaho urwungano rw'igogora, igifu n'amaramato, rukurikizaho n'ubutaraga. Urebye aho bifashe, ni icyicaro gikuru cyane gikomeye. Niyo mpamvu nge nawe tujye tunywa amazi, niyo mpamvu nge nawe tujye twirinda inzoga. Bitari uko ntitubuze ko benshi babyita gahuza miryango inzoga, ariko ibahuza inabatanye, ishobora gukundanisha abandi ikazanabateranya, iyo ishobora kuguha ishema ariko ikazanari kwaka. Niyo mpamvu nge nawe reka twerekeze amaso kongera kumenya neza icyo twakora, ngo nibura Imana izadufashe mu kunywa yatuganiteganyirije, mu kurya yatuteganyirije, twerekeze aho Imana ishaka, kugira ngo inzoga zituzigabanye, abandi tuzireke, abandi bazizibukira, ndetse abatwite bo ntibemererwa na gato ko umuntu ufite umwana mu nda agira n'ikirahure cy'inzoga cyinjira muri we. Bigira ingaruka ku bana, bikagira ingaruka ku muryango, bikagira ingaruka ku buzima bwabo no ku cyerekezo cyabo. Reka dusabe Imana ngo izadushoboze, izadukundishe mu izina rya Yesu. Amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi ni ivugurura bwaje bukenewe rwose, bube muri mitima yari yarabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi
nivugurura kaje bukene gose nivugururi yarigeze mu mutima nigida dari divasi umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya ashinga umushinga wo kunezeza abandi